Noneho inzara inyiciye kuri uno muhanda, noneho neza neza. Dore ibyo nigize, noneho iramotoye kabisa. Gusa ibi biceri 80 koko bitarimo n'ikiro cy'ubugari, ubu ndabaho gute koko? Si iki gipeti hari ikintu cyakumarira ra? Peti. Yo. Wakoreye umugisha. Ihangane pe, ariko Imana izagufasha ukiri. Sha, ubuzima bwaranze, ibintu byaranyobeye. Gusa nawe Imana izaguha umugisha, izakongerera uburebure. Agumane n'Imana. Niko bimeze sha. Noneho ndabona bitangiye gukunda. Ikiro cy'ubugari ndakibonye, harabura ay'utudodo n'imbwija. Biri bukunde, biri bukunde. Bantu b'Imana, bantu b'Imana, mukomeze gukorera umugisha. Ubuzima dore bwaranze. Salama, garafere. Ni sawa, wamfashije. Ko se mbona waje gusaba afite isahane, waje gusaba ibiryo? We mfasha mu isi, nugera mu ijuru uzirwanira. Ndabona ubabaje. Ndababaje rwose. Ese agahumbi hari ikintu kakumarira ra? We kame. Imana ikugenda imbere. Nawe kugenda inyuma. Bantu b'Imana, bantu b'Imana, sha byakunze none. Walayi noneho uno munsi noneho nta nubwo ndarya ubugari, ndarya agafiriti nk'abandi bakire bose. Ngo nuko navunitse se njye ntabwo narya agafiriti? Bantu b'Imana, bantu b'Imana, sha amafaranga noneho yagwiriye. Ni ubwa mbere kuva natangira gusabiriza, ni ubwa mbere nasabiriza nkagira amafaranga angana nk'aya. Bayintanze we. Ahubwo uno muhanda nzajya mpora mwuzamo, uno muhanda ufite umugisha. Muvandi, ko wayayoye? Ye, wayayoye. Ndi umuvandimwe wawe. Ese ko mbona ugize umushiha? Ubu ni ukuvuga ko njye nagomba kwicara hano ngo nsabe? Wese nawe uje gusabiriza hano ku iseta yandi, se ku iseta yandi uje gusabiriza hano ku iseta yandi? Setande sanga aha ni mu koswa cyangwa ni mu kwa nyoko? Aha ngaha mfite imigabane ngewe. Ubu urahasorera? Leta irabinyemerera uza nkicara aha ngaha ngasabiriza nawe. Ata mwadufunguriye, mwadufunguriye. Aha watse ko nimena amatwi ndi mu Ari isi. ntuzamurira kamere nge ndakora ibara uno muhanda. Mwadufunguriye, mwadufunguriye, mwadufunguriye. N'iki ngiki? Mwakoreye Imana mukadufungurira. Aho gutera ituruka. Ubwo ngubwo ubundi kuki Abatanzaniya mutajya mwemera ubwo ko? Oya, mbabarira wigire hirya, simvugana amagambo menshi nawe. Aha hantu urahansanze, ndimo ndisabira. Nawe n'ububara wimuka ujya ibwana Mbabarira cyane. ukajya hirya. Mwadufunguriye, mwadufunguriye. Gifite n'isahane nziza sabe no profesa. Mwadufunguriye, mwadufunguriye. Mwese ubundi man wambabariye ukareka kunesha umutwe man. Kuki abanyagasura mutajya mwumva man? Genda kwiyamye. Wajye wihangana man. Ubundi kuki abantu bo mu gatika mutajya mugira inama? Bose yatashyira aha ngaha. Bose batamfungura. Bose ninjye ubabaje nacitse. Bose, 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 urabona ibi bifaranga byose yikoreye bose ngifite ubusa. Bose ikiranga nakwiyamye. Nawe nakwiyamye ariko. Bose yatashyira aha ngaha. Siko mbona mwebwe, ko mbona uri muzima? Bose Ako mujye shyira mugerageza ngaha, munakoresha shyira akaboko kamwe. Ako se bose, bose shyira ngaha. Waretse kumva. Ako waretse kumbangamira Waretse ubundi. kumbangamira. Ese waretse kumbangamira ubundi? Kandi ubu Ata bose shyira ngaha bose. Kandi ubu ngubu nazamura kamere nkaba nivuga aha ngaha. Ubundi wowe uyizamura utekereza ko njye ndi igicumba? Ntabwo uri igicumba se? Ntabwo ndi igicumba nyine. Kimeze neza waruntu. None se njye ukeka ko ndi kimwe? Oya, kimeze neza. Njye ndi kimwe. Wamaze nyine, haguruka Njye ukeka ko kamugaye man? Urashaka ko tukigira? Nanjye ndi muzima. None nanjye ndi muzima. Rero reka nkubwire man, njye ntanagukubita ku Wese ubwo amafaranga yawe bayatwaye ungutse. Ubwo amafaranga yawe bayatwaye ungutse. Ko amafaranga yawe batwaye ungutse iki? Ngo iki? Ngo ifiriti yanjye barayitwaye. Ubu dusa mu nyigo uduki twose tuzatuza tunyikiraho inkende za monke za mawuzi zose. Ngo ifiriti yanjye, amafaranga yanjye we.